Ndashaka kubaza rero, hano twagiye, hano twaje, bahita ngo iki? Ni mu Gifenesi. Mu Gifenesi, cyangwa mu hantu bisiri izina bavuze ngo bagita ngo iki? Mu kagari ka Musave. Musave. Ngo hari n'irindi zina bahita? Ku Kabasazi. Irindi zina none muri Kayumba. Ngo ni muri morgue. No, ni muri morgue. Muri morgue. Mbese mere witwa nde? Nitwa Tuyishimire Olive. Olive, utuye hano iyi santere se? Ndagangika, ntaho ntuye. Ni ukugangika? Yego. Aho ngaho nyine. Ni ukugangika? Yego. Kubera iki? Byagenze bite kugira ngo wisange mu buzima umeze gutya? Byarananiye gukodesha inzu. Gukodesha inzu, yo mpore. Wabuze ubushobozi butuma ukodesha inzu? Bukeya. Byaranze. Yo sorry, ni ukuri rero njyewe impamvu nje ahangaha, nagira ngo ngane n'abaturage b'ahangaha, kuko hano hari izina bahita, njyewe ngo bahita muri morgue. Impamvu bahise muri morgue ni ukubera iki? Hano habera iki ubundi? Iyi santere iberamo iki? Ahangaha haba indaya nyinshi, ariko Yego. zitafite ubushobozi. Zidafite ubushobozi. Nese kugira ngo ube indaya uba bitewe n'iki? Ariko hano ngo baba baranduye sida, iki n'iki. Yewe, ahubwo iranyishe. Ye, ubu urayifite? Kuki udakoresha Prudence? Kandi buretse nzimwereke. Urazigendana se? Do. Eh? Izi Singizi. nizo namuhaye. Oya, biki? Izi nizo. Murabeshya. Izi nizo namuhaye njyewe, ni njyewe turi kumwe. Izi nizo namuhaye. Ni ukuvuga ngo N'iri cupa ni njyewe nariguze. Izi nizo namuhaye. Kugira ngo utandura se? Eh? Kugira ngo utandura. Oya, nabyo n'ubundi njyewe byahuriyemo. Hashize igihe kinini. Narebye mbona yagumya kwiyongera. Yo. None ndavuga ati reka nzigure njye nzigendana, nawe nagira uko yigenza ahuye n'umuntu runaka, ajye uko yakigenza. Izi Prudence nizo wamuguriye? Eh. Kugira ngo atakwanduza se, cyangwa zitiyongera? Jya woya. Nese buno buraya hano bwakomeje kuva kera bwarahabaga, cyangwa buje Ntabwo vuba? bwahabaga, kubera ko buno bubari ntabwo bwahabaga. Bari abaturage batuye buno bubari, ntabwo bwari buhari. Ububari bwabaga hano haruguru, kandi nabwo nta ndaya zari zihari. Izi ndaya ni izi. Kandi ubu ngubu ntabwo abakene bazaguha bagashinga saro aho ngaho ukajya mu myuga, uzasanga banze kujyamo barira, sibyo? Reka tubahe ikaze kuri True Voice TV Rwanda. Uyu munsi rero twatembereye ahantu hano bahita ngo ikira subiremo. Ni mu Gifenesi. Ndashaka kubaza rero, hano twagiye, hano twaje, bahita ngo iki? Ni mu Gifenesi. Mu Gifenesi, cyangwa mu hantu bisiri izina bavuze ngo bagita ngo iki? Mu kagari ka Musave. Musave. Ngo hari n'irindi zina bahita? Ku Kabasazi. Irindi zina none muri Kayumba. Ngo ni muri morgue. No, ni muri morgue. Muri morgue. Mbese mere witwa nde? Nitwa Tuyishimire Olive. Olive, utuye hano iyi santere se? Ndagangika, ntaho ntuye. Ni ukugangika? Yego. Aho ngaho nyine. Ni ukugangika? Yego. Kubera iki? Byagenze bite kugira ngo wisange mu buzima umeze gutya? Byarananiye gukodesha inzu. Gukodesha inzu, yo mpore. Wabuze ubushobozi butuma ukodesha inzu? Bukeya. Byaranze. Yo sorry, ni ukuri rero njyewe impamvu nje ahangaha, nagira ngo ngane n'abaturage b'ahangaha, kuko hano hari izina bahita, njyewe ngo bahita muri morgue. Impamvu bahise muri morgue ni ukubera iki? Hano habera iki ubundi? Iyi santere iberamo iki? Ahangaha haba indaya nyinshi, ariko Yego. zitafite ubushobozi. Zidafite ubushobozi. Nese kugira ngo ube indaya uba bitewe n'iki? Ni imibereho mikeya mfite. Imibereho mike ufite. Ufite abana se? Ndabafite. Ubu se umugabo hano yo umunani aguha angahe? Na 500 hari igihe bayaduha. Ibiceri Cyangwa 500? bakaduha kano kayoriyori kano mubona. Aka ngaka ka 500 mukaryamana? Kugira ngo iminsi yicume ejo buke. Ejo buke. Si nta kandi kazi wakora udakoze uburaya? Mbonye ubushobozi nagakora. Wagakora? Yego. Ikiyede kibaho, ikiyede ntiwagikora? Nacyo nagishobora. Nacyo kuki utagikora? Ni uko mba ntakibuze. Wabuze ikiyede? Iyi ndazenguruka bikanga. Cyangwa se nuko wenda wifite n'iyo Oya, ngeso? oya, ntabwo ari ingeso. Njye ngize Imana nabivamo. None se nta mugabo ugize ushaka? Umugabo? Yewe, naramushatse anjugunya no muri wese, nanga gukwirwamo. Ngo iki? Umugabo mwabyaranye? Twabyaranye. Mufitanye umwana se? Arahari. Nibwo ninde umureze? Ni mukeba, yashatse undi mugabo. Umugore. We yagushyize muri toilette? Ansindagiramo da, nanga gukwirwamo. Ubu se ngaho tubwire ibintu bibera aha ngaha kwanza. Habera iki? Abantu batazi hari icyo bababwira. Ni iminyweri ihari, nta kindi kizima gihari. Abagabo se bari kuboneka? Kandi byaranze nta kintu tukibona. Ariko hano ngo baba baranduye sida iki n'iki. Yewe ahubwo iranyishe. Ye? Ubu urayifite? Kuki udakoresha Pridasi? Kandi buretse nzimwereke. Urazigendana se? Do. Oya. Biki? Murabeshya. Izi namuhaye. Njyewe turi kumwe. Izi nizo namuhaye. Ni ukuvuga ngo n'iri cupa ni njyewe nariguze. Izi nizo namuhaye. Kugira ngo utandura se? Kugira ngo utandura? Oya nabyo n'ubundi ngiye byahuriyemo hashize igihe kinini. Narebye mbona yagumya kwiyongera. None ndavuga ati reka nzigure njye nzigendana nawe nagira uko yigenza ahuye n'umuntu runaka ajye uko yakigenza. Izi Pridasi nizo wamuguriye? Kugira ngo atakwanduza se cyangwa zitiyongera? Oya. Ni ukugira abo ahuye nabo ubundi aba ari nk'uburyo bwo kugabanya. Rata virusi itera sida. Yego. Baratuganiza bakavuga ko zidahwanye. Ntabwo zihwanye. Yego. Hari abafite ubukana. Ubuhe bwoko? Yewe ni nk'icumi. Akenshi na kenshi ntabwo abagore bakunze kwigaragaza. Abagore? Ntabwo bigaragaza. None twebwe twabikoze, twebwe ita nyine bita bigaragara bucya, twebwe byamaze kuturinga n'imbaraga tuba dufite ziragabanyuka. Twebwe ubundi ijoro rimwe irya kabiri tuba twamaze kwigaragaza. Ni kwifata. None ugatangira iyo udafite ubushobozi ugatangira kugenda waka 100, 200, urukumva ari ino nzoga ya 600. None iyo nzoga ku muntu wakubwira ugabanyije kuyireka ni nko kuvuga ku muntu unywa itabi ngo arireke. Itabi ku muntu arinywe cyane, itabi ntabwo wareka, niho itabi arinywe cyane ntabwo wapfa kurireka. Nkanjye ino nzoga mu kuyinywa kwanjye mu rugo bakunze korora inka. Papa ni umusinzi. Papa yarazaga amazi mu icupa, uri kumva, akangurira ngo inyana mu gitondo hakuntu iba yonsa amata menshi tujye tuyisuka amazi itarwara igikiro. None inzoga papa yabaga yacuye njyewe ndi muzima amaje gucyuriza nabaga mfite icyaka. Ya nzoga nayifataga nkayinywa mu icupa viye yacyuye nkayisukamo amazi mu gitondo, viye yayibaza meri nkahita mubwira ati rero nta nzoga wacyuye, ahubwo we rero n'irya cupa wambwiye ngo unyakiremo amazi, ati ntabwo bishoboka. Ndibaza wambwiye ko byamaze byahwaniyemo usiga gura Pridasi kugira sida zitiyongera, ni naguteye sida wowe? Uwo Inesi ni umukobwa twahuye bwa mbere, nawe yari umushumba. Nawe yari umushumba ariko mu kubimenya ni uko n'ubundi byahuriyemo, mu guhuriramo nagisha inama akambwira ati n'ubundi wikirirwa ujya kure, n'ubundi umuti uwo ukoroje ni njyewe nakoroje, n'ubundi wikirirwa ajya kure byahuremo njyewe nzagufasha. Mu rugo barifite, mu rugo barifite, nanjye nzagufasha. Nawe uzamfasha gute? Uzamfasha nera imbere, hatuzatera imbere kandi no mu rugo bariyubashye, ninkufasha nawe uzatera imbere. Murabana se uwo mukobwa? Turabana. Umugore wawe? Oya, kuva icyo gihe nahise mutera uw'inyuma. None wisunze uyu nguyu nawe arayifite? Uyu nguyu nabonye ari we vuba vuba. Ufite gahunda. Ni vuba vuba. Abantu baba batandukanye. Hari nk'ibintu bazanye ngo ibintu byo guca imyeyo. Uwo nguwo wapi, uwo nguwo nasanze ari we w'umuzungu. Ibyo ari byo? Uko niko kuri. Uko niko kuri. Uyu nguyu nasanze ari we neza, uwo nguwo yaranuburiye. Nasanze ngo ari we twahuza tukarwubaka rugakomera. Oya, uyu nguyu se nawe mba nisiko n'aka kantu kano kajingisi tuba tugasangira, ntabwo namuca inyuma. Iyo ngiye mu cyeda kikanga nkora n'umunyonzi n'ubu nambaye ijire ya koperative. Ndagenda nyine nkatwara imizigo ishobotse, pane biro 200, ntwara imizigo itamanyagura, wumve ko n'akazi k'ukwezi nakanze. Ntwara imizigo ipima wenda ibiro 120, ndi bushyire umusunitsi wa seyisemari 500, nkaye nkarya 1000. Uri kumva, iyo ntwariye abantu batatu, ndaza tugahita tunyweramo icyo cyangwa icyo cya biri, tukanywa ubuyoriyori bubiri, andi bibiri tugahita tuyahahisha. Ubuse muhangahe? Bibiri nibyo duhahisha, icya biri andi Murabana? Nikamere murabana cyangwa muhurira kwa je? Abana ngo niko twari gutandukana muri ino minsi. Inzoga zaje kuba nyinshi muri njyewe nyine, nkayagera kugenga mwibeta nyine ahita nkatera. Yasa mbwira ngo guverinoma zahindutse. Ukunda kugira se kwiyeranja muri iyi minsi hano? Muri ino minsi se? Dore n'uyu nguyu Kasizi. N'uyu nguyu. Uyu mukobwa hafi na hafi akunze gufata ubwana buciriritse nyine. Ku bwana buciriritse ntabwo aba yakigaragaza koko. Abenshi na benshi yafashe barangije manda. Njye rero mfata abantu bagikanyakanya. Ngwino ugira inama abantu bishoye muri ino ngeso y'uburaya, ni iyihe nama wabagira? Ase ubundi abagira inama ntayo mfite. Ndabanza nyigire mbone nyigire. Urateganya iki ko wava muri buno buzima bw'uburaya? Kereka umfashije nabuvamo. Wawuvamo. Kuko ntabwo nigeze muvuga. Ubitekereza ko wabivamo? N'ubu nabivamo ugiriye icyo umarira. Iyi kanzu? Hakuno umuntu arakwemera akoresheje ikanzu. Yarambwiye mbona imibare itari kugenda ijya neza, arambwira ati hari akantu nyine k'agasitire hafi na hofu, nawe ati se wowe aho tumaze gutandukanira hari aho ufite makeya mwongerere tubashe kuba nakongerera ubona ako kantu. Ariko ati ndayafite makeya aringaniye, ubwo mupasa makeya nawe yari afite andi. Noneho ndashaka mubwire kuki hano hantu bahise muri morgue? Muri morgue? Kuki bahise muri morgue? Muri morgue ubundi hano hantu ni ibintu bimaze igihe. Urebye nk'ukuntu bakubwira ngo ni kuko abasazi. Bahita ko abasazi. Kuko abasazi. Ahantu impamvu kera ni uko hari abantu uri kumva twe hano hantu hari bacuruzaga ikigage. Ajya nese ndi kuvuga ibyo uri kumbwira. Hano hantu bacuruzaga ikigage. Njyewe natangiye nsunika umuzigo kugera ku kagari ka Rubungo, genda gakeya wowe. Kugera ku kagari ka Rubungo byari ibiceri 500. Ibiceri 500. Ibiceri 500. Mubyeyi, amakuru yawe? Utuye kuri agasozi nawe se? Ndaya zihari kubera impamvu bahise muri morgue ni ukubera iki? Izo ndaya zihari bakavuga ko bafite ubwo bwandu bwa sida, noneho bwa bwandu bwa sida bakaba bagenda baburangurizamo abantu, niyo mpamvu ubwo ngubu ni abapfu. Niyo mpamvu bahise muri morgue. Ni abapfu bigendera. Niyo mpamvu numva hano hantu hateye ubwoba ngo bahite no kumuka abasazi. Kuko abasazi impamvu bahise kuko abasazi bakundaga kurwana cyane buri munsi hakaba intambara buri kanya bidasiba, bahita bahita rero kuko abasazi. Kuko abasazi. Nese ko twabinda hano izindi za ziri he? Ziraboneka mu kanya izo zose ubundi zikunda kuza mu masangano. Nijoro ntabwo turyama, baba barimo nijoro barara mu kabari. Utubari twandagaswe tutari twakaduka. Hari nk'inzoga bitaga mu kubita umwice, bitaga ubuyoriyori, zabaga zigura 300, 400, izo baraziciye ubu turi kunywa iz'imviye yipe. Inzoga zihenze. Indaya yo muvuganye bitewe n'amaturo urukumva ni 1000, ituro ebyiri ni 2000. Ejo wagaruka ukamuhande vuba vuba. Kurumva ari make se ubwo? Ni makeya. Hoya ntago bagiye kuyakorera kuri we, ntago aba ari makeya. Nese ko n'ubundi ituro n'ubundi ntago wamara iminota irenze 2, ubwo urumva ni nk'iminota 4, ntago aba yavunikiye. N'ubundi hari n'igihe uyamuha ukahita ati sheri reka nguremo akantu, nawe ukagenda ukajombye nawe akatayiguramo mitsingi, none akavuga ati sheri genda uhahe uronke. Ujye ugiye ugahaha ukaronka. Uragaruka n'ubundi iyo washya ukarunga neza, icyo gihe mu ngo zipfundikiye. Ese mubyeyi, hano hamaze imyaka ingahe? Kera hano mamaze imyaka 10, igihe nahageze n'iyi santere itarahagera. Imyaka 10. Nese buno buraya hano bwakomeje kuva kera bwarahabaga cyangwa buje Ntabwo bwahabaga, kubera ko buno bubari ntabwo bwahabaga. Bari abaturage batuye buno bubari, ntabwo bwari buhari. Ububari bwabaga hano haruguru, kandi nabwo nta ndaya zari zihari. Izi ndaya ni izigenda zaduka zituruka hirya aho bagenda baca zino nzoga, noneho zikajya zigenda zimukira ino hasi. Zimukira aha ngaha. Ntabwo ari iza kavukire. Ntabwo ari iza kavukire. Wowe kavukire n'aha ngaha? Ntabwo ndi kavukire. Nawe urakodesha? Ndakodesha, ndi umubyeyi, mfite abana, mfite n'umwuzukuru. N'ubu mvuye mu kazi. Niki wabwira bagenzi bawe mukora n'umwuga umwe? Niki wababwira? Ni uko tugomba kubivamo, Imana ikadushyigikira. Ariko uyu mwuga ngira ngo ntabwo ubukora kubera wabuze icyo ukora, ahubwo yenda agiye beshaye ko ari nk'ingeso. Njye ntabwo ari ingeso, ni ukubura uko ngira. Ubonye umuterankunga wayivamo? Nabivamo, hari n'igihe njya niyunguza nkajya kwisengera. Yego. Kubera gusenga ryari? Ejo bundi nagiyeyo baza uriya mubyeyi, nagiye kwisengera. Ubwo se ujya gusenga uricuza cyangwa? Ndabanza nkihana ubusambanyi, ibintu nk'ibyo ngibyo biri kunkomeretsa umutima, nkinjira mu nzu y'Imana. Ubusambanyi kandi wagize ukongera ukabusubiramo? Nose nakora iki ko ariko kazi niko kazi mba ndimo, kandi nabwo uwo mugabo mubona ari uko naryamanye nawe. Nta wampa igiceri cy'100 tutari gusangira. Igiceri cy'100 se uragikorana nacyo? Oya. Ni urugero yatangaga. Tuvuge nk'amafaranga menshi waba wakoreye nangahe? Yewe, hari n'igihe ntayakorera, yaba yampaye nkarya nkahaga, nkamuhera n'ubuntu. Nariye nkahaga. N'inyama. Hari ukuntu ntabwo bivuze yuko uyu nguyu ngewe naza nimba nakora 5 byanjye ngo mpite mbimuha byose. Ngomba kugura ikiro cy'inyama, nimba ari ikiro cy'inyama cyangwa inusu, tukagisangira. Twamara kugisangira njyewe noneho nkatamugura ati amafaranga nazanye niba ari 6000 tumaje kunywera 3. None se nkubaze, uyu muntu abivamo uzabigenza? Umuntu abivamo nanjye mba mbona ibi bintu biri kumuhombya, mba numva ko ubwanjye nzahindura guverinoma. Nose niriwe mu kiyede, ikiyede cy'ubu ngubu turi gukora ni 5000 turi gukorera. Yego. Wenda ndaza nitujya kuryamana noneho ari kumbwira ngo urabanza unyweshe, ngo ubanze ngo unyweshe ngo mage, noneho wamunywesha akatakubwira ngo nyine no kurya. None se tuvuge yose uyamariye muri ibyo ngibyo wizigama gute? Oya, iyo ufite na fone tuyitanga ubwo nyine, ubwo nuko mwanjye ubu tuvugana ndi umunyonzi, igare ryanjye rwatije kabiri, uhita wiyanja mw'ubwo buryo, ariko nawe uyitashye utwa umutwe ushyushye, ariko nawe ugerageza buryo ki kugenda. Bajya banabakubita mwasangiye kano kazi, ubundi kabamo izihe risike? Yewe, ntabwo ari twe bica bonyine, bakanabasanga no mu nzu kandi batakoze ubwo buraya, bakamubaniga rwose tukajya gushyingura. Ntabwo ari indaya zonyine zikubita, yewe ni nazo za mbere ziratubabaza. Na saha waririye umuntu umugore akata kwibeta, waba waririye umuntu ibiryo bye, yakubwiye gahunda ni kwa kunda kwica imbere vuba barabikora. Ibyo ntabwo nabitekereza, mbitekereza bukeye. Mbitekereza bukeye. Oya, n'ubu hari barankubita da. Hari n'uwo tudasangira agahita nkubita, ari uko wenda naba mpagaze guriya cyangwa ndi gusangira. Aba waramwimye ifasi, ubwo mba narabyibagiwe. Ifasi Ifasi ni iki? Ifasi ni ukwanga ko baryamana, nkaho mutereta bwa mbere mugurira inzoga, ntawe wakunze ko tuhita turyamana. Rata ni ipasi babyita ifasi. Ipasi ni pasi. Ni ipasi. Byose none Pasi. urumva ni bimwe, ifasi ni pasi, byose ni bimwe, ifasi ipasi. Ubwo ni ukugakaragamo nyine ako karawundi nyine vuba vuba. By'aho ngaho. Ese mubyeyi, ndashaka kugira inama abantu mukora uno mwuga umwe kuri kano gasozi. Nzabagira inama, nta kintu ndiho, nzabasanga mu kabari se. Ese hagati yanyu ntabwo mujya murwana? Eh? Hagati yanyu ntimujya murwana mupfa abagabo wenda? Cyane, turashondana. N'ubu nguriye inzoga waramurongoyeho araza akamfurira. Gushondana kwabo ni ibishoro biba birutana. Ubundi Njye ndi umunyonzi. indaya ntabwo Njye ndi umunyonzi, ndajya ku ndege. Twimenya. Ni gute nzaza afite Ubwo ni 8 ukuvuga ngo yanjye niba umuntu wajya ku anguriye ndege ako acyuye 2 kantu mbere y'uko ejo ataza yarakamuguriye koza nyoko. Arafureka turwana. Ankubite. Ntabwo wajya kumurega se? Ntabwo ibishoro by'abantu bitana. Mu buyobozi Ntabwo ntabwo bingana. bemera indaya. Ushirizamo nyine ukituriza. Vuba vuba. Sha, reka tugushimire ko wemeye kuganira natwe, ukatubwira ko hano hantu hitwa, tuzakomeza tubasure. Imana ijye iguha umugisha ahubwo. Ariko kano kazi ukareke, kano kazi ntabwo ari keza. Ubu sida ntabwo wayikuye muri buno buraya? Barayinzaniye. Wayikuzaniye se uramuzi? Ndamuzi ariko nta kintu namukorera. Ariko urabimubwiye? Arabizi. Unywa imiti neza? Njya ngerageza. Ujya ugerageza? Iyo nanyweye ni uko. Iyo urwaye sida ntabwo unywa inzoga? Wapi. Urayinywa da. Biremewe, Ubwo ndabihindura. Ubwo se iyo wanyoye agacupa imiti urayinywa? Nagira ngo kamera imfate. Oya, uvuga igihe mu None gitondo. Ubwo Se nakimize mu gitondo ntabwo naza nk'inywa. Urayigaragaramo akahantu. Ushimiye rero, urakoze. Yego, mama. Nanjye ku bwanjye ibi bintu nabikoze inshuro nyinshi, ariko mu nshuro nyinshi nabikoze ntabwo zirenze inshuro 4. Ikintu nkomeje gushimira Imana ni uko njyewe nagiye kwipimisha akangura ngo ibimenyetso babifata ukwezi kurangiye. Kandi ntabwo Nasubiye nyuma kurarangira. y'ukwezi barambwira ngo ntabwo bijya byakunda, ariko ibimenyetso turi kuguha ngo n'ubundi wamaze kwandura. Nariyakiriye ariko ntabwo nari niyakira neza. Niyakira amaze guha uwa nyuma akinyuma vuba vuba. Yewe we.